umvaze iziko reba urupira shakuri yambaye rumeze nka bya bindi bya kera twajyaga twambara turi abana biri ba iziko ari kuri codinga mane reka ntangiri yino project ari hirya no hino va mu muheno nafisi nafa tutaki maneno wumvishe byinshi abavuze ukuri mu bitabasazi ngende umusizi umva imirongo va kubasazi mu rw'imisozi batanu batanu mwara bakozi story tazi ihuriro ryayo ni ku gisozi bene ngango burya sibunura kameni haho ntagira roho yesi gadawa banguhoraho code mdevo bazwifuni zimena mavi gusabye amatwi nguha ibya dano murozi butwi mugisha doctor avuga uburi mayobora ingabo acukuye imyobo ntiyise kuminja cyangwa abagabo munda ni kure amabanga yose ntamarirwayo muri bakuru ntibuka injwiri zari bihuru 2024 chunga sana mind your finger nyita igipinga mena amabanga yazirya minja koro yihuku dore ubu niyo ngo y'ubuyijanja nta birenze mu gihe amaraso ariyo mivinyo y'abakomeye banze urumuri bagakora ijoro Would you ni wenge? Batatu bazima ni botwe. Would you ni wenge? Mugwana shaka wese wowe wumva twunze ubumwe reka nkuvuge ubutumwa uzabukwiza ku isi hose kuko by'umwihariko nimwe ntumwa za rubanda waba uri mu Rwanda cyangwa suri n'imahanga akira ubu butumwa uzabugeze kwa Kagame munamubwire yuko nibyo akora tubibona iyo nkora amaraso yica abantu mu ruhame watwiciye ababyeyi inyuma tuza kwitwa imfubyi ntitukiri bato bo guhishwa Yo mateka uko muri gahunda kwa rukudu tsemba kwese waje ufite imbunda inyundo na mafuni amaraso ya beshi ni wo wari kugahanga zonzira karengane wishi tenda kane ndabizi neza yuko arizo zitumuta ryama ibuka mu mutara burera kwa rukara nyabihu na musanze utibagiwe byumba kibuye za karongi nkorosi simba size rutsiro mwaratu Mapo wenge rusizi Ubavi wachu nashe Dallas Would you ni wenge? Batatu bazima ni botwe Would you ni wenge? Would you ni wenge? Reka mbarabure murjenje Kutwita injegera Haki ya munga ataritswe Kurucu karumira Burya niryo banga rya ghetto It's the real time, ukora uremari muri twe Dukize farao, kwa heri kurari biraro Zanyeri voti, kwa bo bambara ubukoti Baturya imitsi, ni time twumva ni imitsi Mundora y'ingwe, ruzira muhe kayongwe Biyise kongwe, nera hamwe ziri kongo Batatu bazima, dukozi bacu mugongo Dukoze umuti, dutigitana izo mongo Nzira guhaga Mafia zisa n'imimbi Nkunda marimbi Bazikurira imirambo Revolution Niyo nzira imwe rukumbi Would you ni wenge? Batatu bazima ni botwe Would you ni wenge? Batatu bazima ni botwe